Yewega, yewega chérie. Karame. So noneho ndumva watuza cyane. Ariko wambaye neza. Ah, nambaye neza. Wambaye Avance. neza. Avance, avance kabisa. Murakoze, murakoze. Awi, hanyuma ahantu nabonye ari heza cyane wanzanye. Heza. Hano wahita mu Wahabonye? Nahakunze cyane. Ni heza cyane. Wari usanzwe usohoka? Genda sohoka. Yego, Convention Arena. Ntabwo hazi? Convention ujya ujyayo? Ah, njyayo. Ukinjiramo nta kibazo? Ariko mukuramo n'inkweto? Oya, nta nkweto gusa chérie. Hari ahantu. Ntabwo uri umusirimu. Ayo, merci. Ndabyibutse cyane ko winjiramo nta kibazo kabisa. Nanjye nageze buriya Nyabugogo, ndatungurwa cyane. Nyabugogo wari uvuye he? Nari mvuye nyine nari mvuye ahantu gutembera, ariko nageze Nyabugogo ndatungurwa cyane, nkajya numva ibintu bihinda cyane. Bihinda? Ndavuga ati "Ni ibiki bikorerwa, Ese ni ibiki bikorerwa Kanombe Nyabugogo?" Wari ugiye Kanombe? Nzi ko iyo indege ihagurutse. Kanombe urahazi? Ese ujya ugeze Nyabugogo nta bintu buhinda uba wumva wowe? Oya, ntabyo. Ukinjira hariya ku giti cy'inyoni, ukinjira hagati mu wenda kugera mu nkengero z'umurwa, ukigeramo nta bintu bihinda uhita wumvamo wowe? Gusa kuri umusirimu ni ibiki uri kumbwira? Njye ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo uri kubyumva? Ah, ariko nta kibazo, nta kibazo. Hanyuma se hano ngo byifashe bite? Ahangaha nyine se? Nibuka neza ko icyo ukunda cyane kunywa ari agafanta. Chérie, Ugakunda kurya agafiriti. Agafanta buriya rero kaba karimo isukari nyinshi, kandi nshaka kuguma kuri taille, ntabwo nyanywa amafanta menshi. Oya se. Yego. Uzi n'ikintu ndi bugukorere? Ikintu ndi bugukorere, ngiye hano, nta museriveri ugomba kugera hano, bitewe n'uburyo ngewe ntakunze no gusohokana n'abantu cyane. Kugira keya. Ndashaka kubigukorera byose bikarangira, urumva? Yego. Niyo mpamvu nta museriveri uri bugere aha ngaha. Ngewe nimba ari ku cyokezo ndigirayo, urumva? Nawe rero. Nimba ari he ndigirayo. Ahubwo mbwira ngo uranywa gake. Chérie, nawe ugira keya rero. Oya, mbwira akantu uri bunywe. Genda ubabwire bakumpere ka Exo. Ah, wari uvuze? Exo, please. Ah, urashaka kunywa ka Exo, please. Okay, kankazane, nta kibazo. Hanyuma ukarya iki? Wamere ku mpande ya potato wedges, meat sweet. Ah, potato wedges, milk sweet. Yeah, merci, merci. Ya, kavugane nabo, nta kibazo. Ariko akugira keya. Ndi muwe. Akoze. Bite? Ni byiza. Meze neza? Ya, meze neza. Amashyo, bahita bavuga ngo amashyongori. Ah, amashyongore. Sha wa mwana, ariko nawe uri mwizamo. Merci. Hari ukuntu uri mwizamo. Si ugenda gute kugira ngo umere neza? Ntacyo. Urasa neza, urasa neza, ni impamo y'Imana. Hanyuma hari ikintu ndi gushaka, ndi gushaka ibyo kurya hano n'ibyo umukobwa twasohokanye uri hariya. Yego. Babyita potato milk wedges. Nta bihari ibyo ngibyo. Potato wedges and milk sweet. Ah ah. Eh. Ntayihaba. Ah, nepa. Kuri. Hariya hano ntayo? Ntayo. Hava mu bago yacu abasheri biki kuki ibaza ahantu aba yanzanye, ahantu hataba potato wedges and milk sweet. Ya, ntayihaba aha ngaha, wasanga ubivuze nabi. Njye mbivuga nabi? Ha, Ariko ntayihaba. Nepa. Hanyuma Oui. hari ikindi cyo kunywa njye ndimo ndi gushaka. Ntari byo. Ndimo ndashaka icyo bita Exo, please. Exo, please? Exo, please. No, Exo, please nayo tugira hano. Sibyo no kutayigira, sinzi nimba Exo, please ibaho pe. Mufite kuba mudafite sweet potato, nako sweet ya hafi aho ngaho. Nta na Exo, please mufite? Exo, please nayo tugira aha ngaha. Zana iyo mufite ndebe iyo ariyo, zana iyo mufite ndebe iyo ariyo. Tugira Exo. Katurebe. Egizo, egizo, ko mbona nta purize iriho? Ya purize. Kandi antumye egizo purize, purize. Ntayirimo. Kugira ngenda ndashaka egizo purize. Egizo purize nayo tugira. Ntayo mugira? Ntabwo byumvikana, ko ntabwo byumvikana. Kuki mutajya murangura? Turarangura ahubwo. Kuki mwaranguye nk'iyo egizo, ntimurangure na egizo purize? Oya, nayibaho. Ane ane pa ne pa. Abanyakigali mwabaye gute? Umva, ngo nujye kumusobanurira impamvu mudafite egizo purize, n'impamvu mudafite sweet potato, sweet potato. Ngwino, ngo nujye gusobanura. Barasuzugura, murasuzugura ntabwo mba ndi kubyumva neza. So mbwa ko uri umusirimu, chéri, wambwira ngo iki? Ikintu iki So cyabaye? Wambwira ngo uri umusirimu. Ese si twaje ahantu heza hasa neza? Ibintu byose ngo nta hantu heza, ngo ngiki ngiki. Erega nawe uri umusirimu, niyo mpamvu tuba twagiye ahantu heza hahasirimu. Nanjye ndi umusirimu. Ndabizi neza ko ndi umusirimu, biranagaragara pe. Hano utabibona. Ibaze noneho ahantu wanzanye, bya byo kurya wantumye badafite potato wedges and milk sweet. Njye ntabwo ari uko nakubwiye. Potato wedges and milk sweet, potato wedges and milk. Ese n'icyo kunywa ntacyo bafite? Uretse gato noneho, ugeze noneho ku cyo kunywa cyurambabaza cyane. Se byagenze umva, gute? Bafite kuba ntacyo kurya bafite. Ibaze ko nta n'icyo kunywa bafite ahantu hasi Ahantu mu gutya heza gutya. Hakagurutsa kuri light ingana gutya, amatara menshi cyane, ku bintu by'ibitara ahantu hose n'iki na Ko warakaye? Mbwira. Bya birambabaje cyane. Uzi noneho Ko nzi ko uri umusirimu. Oya, baretse gato ngusobanurire. Ibaze ko na ya exopurize ntayo bafite. Exopurize, ibaze ko nayo Mbese nagusobanurire, nagusobanura noneho uhita ubona ko noneho ngewe noneho nzana kujyana n'ahantu hanarenze ahangaha. Ibaze ko na exopurize bafite. Ese wajya uvuga purize? Nakubwiye. Umva rata, mufite egizo? Egizo hano nayimweretse, yambwira ko egizo purize. Wowe wantumye egizo gusa cyangwa wantumye exopurize? Njye nagutumye egizo purize. Rero nagira ngo ubyumve neza. Ese wowe hari icyo kunywa cyitwa purize? None se exopurize nyine wavuze? Potato wedges and mixing murayifite? Ya, turayifite yewe. Ese niki cyabuze? Niki cyabaye? We wantumye exopurize, ikindi uhita unuma potato wedges and milk sweet. Se ko mba mbona uri umusirimu? Naranize cyane ngewe. None se byagenze? Reba, njye narize cyane, ariko ubwo ngubwo unsuzuguje. Wambwiye tu: "Chéri, unzanire exopurize." Exopurize ndagiye ndayibajije, bambwiye Ese ko bafite nimba egizo warize gusa. Ntabwo wize, ariko kugira ngo ni kwa kuntu umuntu aca kuri kaminuza akugamamo. Kubera Niba iki? warize, purize bisobanura iki? Njye nagutumye Okay. Purize ngo Excuse, bisobanura iki? excuse. Shaka exo. Purize kandi nyine ariyo yo kuri iyo nzoga nyine bita exopurize. Njye nagutumye exo. Ah. Yego. Ariko ujye uba umusirimu, Wantumye ujye uba giso umusirimu. Wantumye giso. Ujye uba umusirimu. Ushobora kuba unsuzuguye, ushobora kuba usuzuguye. Ntabwo usuzuguye. Ese urambwiye ngo warize, wize, ushobora kuba warugamye muri kaminuza. Sorry. Nshaka exo. Ngo ntuga- Nanjye na commande ya potato wedges and meat. Ngo ntugamye muri kaminuza. Sorry. Ngo ntugamye muri kaminuza. Ko se waba warize, waba warize atari ukuri? Hakuze utambeshye. Nese wananirwa? Wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki utambeshye? Please, ni nko kugira ngo ubyumve neza nkuko navuga "excuse me", navuga Hanyuma ko wanumye sorry. Sweet potato and wedges sweet, buriya umubwiye ibiki? Nese iyo ndi kukuvugisha kuri telefone ntabwo njya nkwita sweet? Yabyo nyine njya mbyumva. Umuntu wize nkaho utarugamiye muri kaminuza ntabwo ashobora. Ikindi mugiye ngo niyo mpamvu nsebeje hano, niyo mpamvu nsebeje hano numika ibi bintu najya hariya warojya ngo bambone imboga mu menyo. None ejo uriya mukobwa Njye none ejo uriya ntabwo mukobwa ngusebeje, ntabwo ngusebeje. Umva, reka nkubwire rero wa mukobwa we. Ese nta muntu w'umusirimu ujya urakara? Niko dore ni ngiyi, dore ni ngiyi. Yego. Ariko ukangubwira Merci. bitewe n'uburyo ngo ntugamye muri kaminuza. Njye nubwo muri kaminuza. Egzo se si ngiyi? Niyi ngiyi nyine, iyo ngiyo nayibonaga nyine. Ese wari wabuze iki ngo? Ariko ikindi, ngo njye ntugamye muri kaminuza kubera ko wantumye exoprise, najya kwibaza ngo ntugamye muri kaminuza n'amashuri yose Neza. nize. Ushatse kuvuga ko ndi buyiyishyure? N'ako kantu uhita ukishyurira. Uragiye se? Wisengere, nagiye direct, tugende. Ariko narumiwe koko. Ese nka buriya arakajwe n'iki? Sura idage ziragwira. Se yavuye mu gasarenda, yavuye ku Gikongoro? Ndumiwe, ntanayiyishyurira ariko.